uyu mwaka n'amezi atatu ubwo byashiraga mu kundi kwezi kwagomba gukurikiraho yari anniversaire ya Cruise. Nibwo Cruise nyine ubwe yikoreye anniversaire, donc yaratumiye abwira abantu ko afite anniversaire kuko kandi ari buyifete, abwira abantu bose, birumvikana ko Sifa yari buzemo ndetse n'aba bakobwa bose birirwa bavuga ngo arabakunda, ndetse na Fiona yari ahari. Fiona yishimiye cyane iyo invitation y'ukuntu nyine Cruise afite anniversaire, yari yatumiye abakobwa benshi mu by'ukuri, ba bakobwa bose nyine bakunda kugendana, abakobwa benshi bamukunda, yatumiye inshuti ze, abasore b'inshuti ze. Anniversaire nyine iratangira, ibirori byari hatari, hari keke nziza, hari amadekorasiyo, yari yambaye neza cyane Cruise. None Cruise wari utuwe agaragara nk'umuntu mwiza nyine, nk'umuntu usa neza, none kuri anniversaire ye byari bikabije. Hanyuma araza, ikirori kiratangira, ariko nyine abantu bose bari bafite amatsiko yo kumenya ngo ninde bari bukatane keke. Hanyuma arangije bakomeza kuvuga bati kata keke, baramuririmbira, arangije baramvuga bati none se keke uraza gukatana nande, ese ntabwo wamutubwira akaza kwicara hano iruhande rwawe? Akomeza kubabwira ati oya, ni mube mutegereje nyine, ndaza kuza kubereka tugomba kuyikatana. Ahagaze aravuga ati noneho rero ndibaza turi bukatane keke. Arimo arinjira, abantu bose bari bari kureba Cruise imbere, byabaye ngombwa ko bose bahita bahindukira ngo barebe mu marembo y'iyo sale bari barimo, ese ninde uri kwinjira? Babona umukobwa mwiza cyane, muraho neza abakunzi ba Day, inshuti z'inkuru dutanga kuri Day cyangwa tu everything yourself. Ndabasuhuje aho uri hose mu bihugu by'isi bitandukanye, Afrika, Amerika, Europe, Asia, aho uri hose nguhaye ikaze muri iyi nkuru, kandi nsanzwe no kugushimira cyane uruhare rwawe wagize kugira ngo kugeza uyu munsi tube dufite abasubscribe 2007. Ni ibintu byo kwishimira, ndabashimiye cyane. Ndagushimiye umuntu wese wakoze kuri subscribe, mubwira ngo warakoze cyane kuntera inkunga, warakoze cyane kunshyigikira, kandi nize ntashidikanya ko n'ubundi mukiri kumwe natwe. Turabanezerewe rero, turabashimiye. Kandi nawe ujeho kuri Day ari ubwa mbere, reka tugusabe ukore kuri subscribe, ndabizi neza ntabwo uzicuza. Ku nkuru dutanga tubamara irungu, kandi nanone dukuramo amasomo. Uyu munsi rero nanone mbazaniye inkuru, inkuru y'urukundo nk'uko bisanzwe mugiye kubana nanjye Celeste Habonimana. Ni karibu ngahotera agatebe tubane. Iyi nkuru y'uyu munsi rero, hari urugo dutangiriyemo, ni urugo ubona ko ari urugo rwiza, ariko kandi abarurimo urabona ko basa nk'aba jeune marié cyangwa se bimariye vuba, donc nta mwaka baramara bakoze ubukwe, kuko umudamu w'uru rugo aratwita inda nkuru, urabona ko arananiwe. Hanyuma rero muri iki gitondo agisohoka mu nzu, yabwiye umukobwa wari uhari, wari uri aho mu rugo, aramubwira ati Olivia ngwino hano. Olivia araza, aragenda, aramubwira ngo mvanga imyenda urayimesa, niyo urayimesa, niyo urayimesa. Agenda ajya mu mashambure amwereka ngo iyi myenda uraza kuyimesa. Mu by'ukuri rero iyi myenda yari iy'uyu mudamu utwite nyine, n'iy'umugabo we, n'iya mushiki w'umugabo wari ufite akazi nyine ariko akora ataha ngaho muri urwo rugo. Hanyuma amwereka n'amakuvurori, mu bigaragara imyenda yari myinshi pe, yari myinshi cyane. Ariko uyu mudamu nawe yagombaga guhita ajya mu kazi, amaze kuyereka Olivia ya myenda yose yahise agenda ajya mu kazi. Olivia rero yatangiye kumesa ino myenda, ayimesa ari imyenda myinshi ndetse ku buryo kuri inshuro yacitse n'ibisebe, uko amesa amaraso akajya atakara, ariko arakomeza arihangana, arayimesa, agiye kubona abona saa sita zigiye kugera, yahise ava muri ya myenda yaburaga mikeya rwose kugira ngo ayirangize, ahita ava muri ya myenda aragenda atangira guteka. Agitangira guteka rero agiye kumva yumva ba nyir'urugo baraje saa sita nyine, uyu mudamu yazaga kurya kuko nawe yari afite akazi ndetse keza, abaraje. Ageze mu gikoni ati Olivia, Olivia ati karame, ati nasoni iki gihe nisangaho utarahisha. Olivia aterega ya myenda yari myinshi, undi ati ahubwo se wayirangije? Ati oya, nari mvuze ngo reka mbanze ngire nshireho inkono, then nimara gushyiraho inkono ndahita nyine ngenda nyirangize, hasigaye mikeya. Ako nyine
sha yari myinshi ku buryo yanciye n'ibisebe ibi ngibi uyu mudamu nandwo yigeze abyitaho by'uko imyenda yaciye warivye ibisebe ahita amubwira ngo ngese ubundi ubwura sute niko nakubwiye gute nakubwiye ko njye ntakeneye umuntu mu gikoni cyanjye asa gutyo Olivia atari ko nyine nabigusobanuriye ko narindi mu myenda rero navugaga ngo nindangiza kumesa imyenda yose nibwo ndi bugende ngakora dushe ariko nanone nkibaza ngo ese saa sita ko zari zigiye kungereraho ntaraterekaho n'inkono kandi uri butahe kurya ndavuga ngo reka mbanze nshyireho inkono ndangize iriya myenda mbone noge ndatumva nkubwire rero wa mukobwa we ndashaka kukumenyesha ko ntabwo hano hantu urabona kintu gikoni cyanjye ukuntu kimeze naguriro ugomba kuzana ibintu by'iyo ngiwacu mu cyaro aho tuvuga mva ndagusabye ndakwinginze sinzongere kubona mu gikoni cyanjye usagurye Olive yabuze icyo asubiza kuko yumvaga n'ubundi byose yabimusobanuriye yari ikijambo bwatiye ngo murakoze nta kibazo Olivia yahise agenda ameze nyine nk'umuntu ugiye guhita asubira muri ya myenda ngo ayimese nibwo uyu mudamu yahise amubwira ngo umva Olivia nzanira twa dukamba mbiri mbe nkwemo zino nkweto ndumva zitangiye kunshyuhira Olivia yaragiye ariko yumva ikiniga kimwishe arangije aragenda azana udukamba mbiri areba hasi ubona ko adashaka no kurebana n'uyu mudamu arangije ahita amubwira ngo ngumva ngo nyine ngo nkuriramo izo nkweto ngo hanyuma ngo ushyire ngo utwo dukamba mbiri aho Olivia yarunamye akuramo inkweto uyu mudamu amaze kuzimukuramo amwambika utukamba mbiri ahita agenda mbwa nesizi kuzisizanga uzitwaye uraza kuza kuzima nsubiye mu kazi hanyuma kandi ibyo biryo ubiteke vuba cyangwa umubwire mbisiga mva mba nisonzeye urabona reba nawe mba ngomba kwitunga njyewe ubwanjye ariko ngatunga n'umwana ntwite ariko iyo bigeze saa sita nkaza kurya ibiryo bitaraboneka ubundi uba wiriwe ukora iki uretse kumbeye n'iriya myenda utigeze uyirangiza Olivia yaragiye ajya asubira mu gikoni nyine ajya kureba ko yakora vuba vuba kugira ngo uyu mugore asubire mu kazi ariye arateka vuba vuba arangije amuzanira ibyo kurya uyu mudamu yarariye arangije ahita asubira no mu kazi arambwira ngo umva nizere ko iyo myenda ndi busange wayisoje ikindi kandi ndasanga wayipfubije na gato ejo uzayisubiramo yahise agenda ajya mu modoka asubira mu kazi dore ko yari afite n'umushoferi we bombi bari bamaze kurya nyine barataga saa sita bakarya hanyuma bagahita bagenda bamaze kugenda Olivier yasigaye avuga ngo ariko mana yanjye sha wa mugore we ubu none umenye impamvu neza utajya urambana umukozi ubu se koko nshimye ko ndi mukuru wawe ukaba umfata gutya ndi na mukuru wawe ubu none aho abakozi ubafata gute ariko imana irihangana koko ubundi wumva nibaza impamvu nta nubwo nge nsobanukirwa ukuntu bofu rwose yakwemeye akora nanjye mpamvu yakwemeye ubundi se mu bana ryari ntabahari niyo mpamvu atazi uburyo uri dayimoni uri shitani wa mugore we nubwo uri murumuna wanjye ariko mba nicuza ibintu byose nagukoreye mu buzima bwanjye iyo utangiye kunsuzugura agasuzuguro kangana gutya mba numva umutima wanjye ugiye guturika Olivier yaragiye ajya muri ya myenda akomeza kuyimesa ariko afite agahinda kenshi cyane mu by'ukuri ngo uyu yari murumuna we ariko urebye ukuntu amufata n'agasuzuguro agira muri uru rugo wabonaga ko bikabije hanyuma uyu mudamu rero ari nawe murumuna wa Olivier witwaga Sifa nibwo amaze kugera mu kazi yabwiye Olivier kuri telefone ati Olivier arya ya myenda ubwo ntabwo urayirangiza ati oya ako nyine nari nyirimo yendaga kurangira undi ati buyiretse rero ushyire fiyo n'ibiryo ku kazi ngo yabuze umwanya uza mu kazi burundu Olivia agiye kumbwira ati ni ukuri mbabarira ndananiwe yahise amukupa ariko nanone aratekereza aravuga ngo nindamuka ntashyire fiyo n'ibiryo ku kazi sha rwose Sifa ntabwo tuza kubyumva kimwe nibwo yahise afata ya myenda afata igitenge cyari kiri aho ngaho cya Sifa aragifata akizingiramo imyenda yose yari isigaye arangije ahita ajya ku kazi ka Fiona Fiona uyu rero yari bersere wa Sifa donc yari mushiki w'umugabo wa Sifa ariko babana hano mu rugo cyane ko uyu mugabo we atahabaga yakoreraga mu bihugu byo hanze akazaza nka rimwe meza ngahe cyangwa se akaza nka kabiri mu mwaka cyangwa na gatatu bitewe n'ukuntu akazi kagenze nibwo rero arangije Olivia afata ibiryo ashyira mu isorori nziza arangije
ahita yoga vuba vuba ahita ashyira fiyo n'ibiryo ku kazi ariko yagiye ari kubabara cyane atekereza uburyo nyine murumuna we sifa aba ari kumufata gutyo amubwiye ko imyenda atarayirangiza yewe asize nawe ubwe no kurya yabinaniwe ariko ngo nashyire ibiryo muri mu kazi wa sifa nyine ngo nashyire ibiryo Fiona ku kazi yarabimushyiriye ariko yumva afite agahinda gakomeye aragenda agezeyo nibwo yahamagaye Fiona nawe rero dore ko yasuzuguraga kubi nk'uyu sifa dore ko banahuzaga nubwo bari aba berser arangije ahageze arambwira ngo mfa nkwarye ngo ngo sifa ni ukubwiye ngo nzanire ibiryo suku kuba nari mubwiye ko nabuze umwanya wo kuza gutora ibiryo byari ngombwa kugira ngo akohereze umva ugumya ngo gatoya ndaje mbifate Olivia rero yagumya aho guhaguma nibwo agiye kubona abona haje umutipe witwaga Cruz arambwira ati bite ati ni byiza ati none se kuri hano nibyo bintu nakwakira undi ati oya nashakaga Fiona ariko undi ati mwabonanye se aramubwira ati yego twabonanye arambwiye ngo araje undi ati no kubera iki se agusize uhagaze aha ngaha ngwino nkwereka ahantu wicara yaramutwaye amwereka intebe agomba kwicara kugira ngo ategereze Fiona arangije arambwira ngo nitwa Cruz undi nawe ati nitwa Olivia arangije Cruz nyine yahise agenda nawe ajya mu kazi dore ko we yari avuye gufata lunch mu gihe Fiona we ngo akazi kari kamutwaye yabuze umwanya wo kuza gutora ibiryo Olivia rero yagumye aho kuri iyo ntebe Cruz amwicajeho arahaguma Fiona aragiye arakora akora akazi kenshi hahandi nyine umuntu aba afite akazi kenshi nubwo ibiryo byaje abura umwanya wo kujya kubitora ngo abirye hanyuma ariko ntiyanabwira byibura Olivia ati taha cyangwa subisubizeho cyangwa ngo anabimwakira bibe bishyize muri biro ye hanyuma nyine we atahe nyuma y'amasaha abiri nibwo Cruz yagarutse ari kunyura aho ngaho nyine atangazwa no kubona wa mukobwa Olivia yicaye aho ngaho aravuga ati no harya ni Olivia undi yego uracyari aha ese ibi ni ibiki ufite kuva iki wahereye Fiona se byagenze gute ako Fiona agira akazi kenshi byo ndabizi ariko yakabaye yakwakiriye wamuhamagaye kubwira gute Olivia ati ntabwo ntugiye kumuhamagara nyine yambwiye ngo mutegereze ndibaza ko atigeze yibagirwa ko ndaha ngaha Cruz ati no yabyibagirwa iyo umuntu afite akazi kenshi birashoboka cyane rwose ko ashobora kwibagirwa kuri aha ngaha ngwino ahubwo mugushyire kuri biro ye yahise afata bya biryo Cruz nyine yarabifashe nta nubwo yari azi ikintu kirimo arangije ahita afata akaboko Olivia aramutwara amugeza kuri biro ya Fiona ati Fiona wibagiye ko uyu muntu ariko ari hariya ati kandi ibintu nibyo yarakuzaniye nose nta nubwo wari kubishyiraho muri biro yawe then ukamureka akagenda Fiona ati oh mana yanjye umva Olivia wari ugihari Olivia aratangara aravuga ati nese ubu yumvaga nagiye hehe ko atigeze ambwira ngo ntahe ni kubera ari kubitekereza mu mutima arangije aravuga ati yego nari ngihari atambwira ngo ke ngo ngawomereze ibyo biryo noneho Cruz ati ibiryo yari yakugemuriye aya masaha yose umumajije umwicaje hariya byari ibiryo akuzaniye ntiwabiriye ntiwamureka ngo agende ubu se wowe watekerezaga ko nta bindi afite byo gukora Fiona ati ni ibiki se byo gukora afite ko yari ari mu rugo nyine umva bimereze hano yarabimuhaye abitereka aho ngaho arangije atabwira Olivia ngo ke none wagenda nta kibazo ndaza kuza kubitahana Olivia aragiye afite agahinda Cruz asa nk'umuntu umuherekeje baragenda bagenda bamubaza ati se amakuru undi ati ni meza ariko Olivia nyine yumvaga adashaka kuvugana ibintu byinshi n'uyu muntu cyane ko ari ubwa mbere yari amubonye ariko ukabona ko Cruz nyine afite amatsiko menshi yo kumenya ese uyu muntu bapfana iki na Fiona kubona nta n'isano bafitanye ntibanasa kandi umurebye urabona ari umuntu mukuru nta nubwo yaba ari n'umukozi wo mu rugo nyine akomeza kubyibaza ariko wabonaga ko Olivia nta kintu na kimwe ashaka kubwira Cruz hanyuma nibwo Cruz yese amubwira ati ariko nishimye kukubona ese wampa nimero yawe ya telefone Olivia mu gukura telefone mu mufuka ubona ko ari twa telefone dutoya nyine tuno twa matushe ariko kandi urugi rudafataho ubona ko yazirikishijeho udufimbo hejuru n'ahagana hasi mu manimero arangije nibwo yese amubwira ati oke reka nkwereze nimero yanjye hanyuma bipe ndahita mbona nawe yawe
Rose mu kuyibona agahinda karamwishe, kandi mu by'ukuri yabonaga uyu mukobwa ko ari umukobwa mwiza cyane, ariko areba nk'iyo telefone afite yumva biramuyobeye, atangira kwibaza ati se uyu muntu ubanza ari umukozi wo mu rugo nyine. Nibwo yahise nyine abyanzura muri we, atekereza ko ari umukozi wo mu rugo. Arangije amaze no kumuhereza nimero ya telefone, undi aramupipa, arangije baratandukanye. Ariko Cruz uko yagiye atekereza akazajya avuga ati uriya ni umukozi wo mu rugo nyine, yumva noneho nta n'ibintu byinshi byo kuvugana nawe na ya nimero amuhaye, kubera gusa kubona telefone y'ukuntu imeze akareba akavuga ati se uyu muntu nta kintu yaba apfana na Fiona. Noneho agatekereza n'ukuntu Fiona nawe yamufashe nabi gutyo, yamwirije aho, atekereza ko rwose yaba ari umukozi wo mu rugo. Niyo mpamvu rero atigeze yongera guhamagara ya nimero ya Olivia n'umunsi n'umwe. Ku ruhande rwa Olivia we kubera agahinda yari yifitiye, agasuzugura babona muri urwo rugo, kandi asa nk'umuntu waje kubafasha, bikamubabaza. Nta n'ubwo yigeze atekereza ko iyo nimero nyine bamupipishije ya Cruz ashobora kuyisevinga. Ntabwo rwose uwo munsi yigeze ayisevinga, hahandi hashize igihe abona Cruz atarongeye kumuhamagara, yatekereje kuba yashaka nimero ya Cruz arayibura, kubera ko ntabwo nyine yari yigeze ayisevinga. Cruz yaramupipye uwo munsi, ariko we ntabwo yigeze afata ya nimero ngo ayisevinge, akomeza kuyibura gutyo. Rero Olivia kandi yakomeje kuba hano mu rugo kwa Sifa murumuna we, ndetse akomeza kubwira Sifa ariko se washatse umukozi kuko ngiye ko numva wabyara hano hari umukozi, imirimo yanga rwose ndabona ngiye imaze kuba myinshi, reba gukoropa inzu yose, hanyuma nkoza ibyombo, nkateka, nkamesa, nkagirane, ibi bintu byaha rwose ni byinshi. Sifa ati ariko ubwo ngubwo uri kuvuga ngo ibintu byaha ni byinshi ni uguhinga? Yaba uri hariya kwa tante ntabwo wari kuba uri guhinga ibintu byose, wabikoze ukajya kuvoma ukagira ute? Ubu si imirimo y'aha ngaha kuko mu mujyi, ko nta hantu ihuriye n'imirimo yo mu cyaro. Iyo mu cyaro ko wajya guyikora wenyine, n'ubundi ubwo ngubwo niki kiri gutuma hano wumva iyi mirimo y'aha ngaha ikunaniye? Uretse ko n'ubundi ndimo ndashaka umukozi. Abamama b'inshuti zanjye nababwiye ko nyine uyu mukozi barimo baramucakira. Rero rwose ihangane, cyangwa se niba utabishaka umubwire ngo uhereze tike usubire mu rugo. Olivia ati oya, ntabwo ari cyo ngicyo nari nshatse kuvuga, gusa icyo nari nkubwiye cyo ni uko nyine wabishyiramo imbaraga mu gushaka umukozi, kubera ko rwose imirimo y'aha ni myinshi pe. Nibwo Sifa isambwa atoke, n'ubundi ndimo ndamushaka. Hanyuma mu minsi itatu gusa ibyo ngibyo bibaye, nibwo Sifa noneho yagiye kwa muganga agiye kubyara, aragenda aherekezwa na Fiona nyine mu bersere we. Hanyuma ikintu cyonyine Olivia yakoraga ni ukubashyira ibiryo kwa muganga, ndetse mu minsi itatu amaze kubyara n'umugabo we yaraje ariwe musaza nyine wa Fiona araza, kubera ko nyine bari bamubwiye ko babyaye umwana. Hanyuma aza mu rwego rwo kugira ngo yamushimire ko yamubyariye umwana w'umuhungu, ndetse bombi bari bishimye, Sifa n'umugabo we, ariko kandi na Fiona nawe nka tante w'umwana yaranezerewe. Ariko muri ibyo byose noneho kongeraho akazi k'uruhinja rwaje mu rugo, Olivia we yari ari gufunika biteye ubwoba. Nibwo rero bapanze abashuti ba Fiona kuza nyine kureba umwana aho ngaho yabaga, bategura amata, bategura amapempa, ibintu byinshi nyine kugira ngo baze kureba umwana kwa bersere cyangwa kwa umwana wa musaza wa Fiona, dore ko Fiona nyine yari ameze nk'aho ari umuyobozi aho ngaho, abantu benshi bamushyigikiye akora akazi. Ariko nyine byagera kuri uyu mukobwa ufinda imwe na Sifa ariwe Olivia, Fiona nyine akigaragaza nabi, sinzi nyine atamukundaga, kubera hari wenda bagabona ari umukobwa wo mu cyaro ukabona nyine ko atamukunda. Ariko ku rundi ruhande Fiona nyine ku kazi yarakundwaga, ahandi nyine bari babizi ko aba kwa musaza we. Hanyuma bose baza nyine baje guhemba uyu Sifa. Cruz nawe wari wazanye n'aba bantu akibona Sifa wabyaye yase avuga ati o upfa, siko ndi kubona wa mukobwa wigeze kukuzanira ibiryo ari gusa n'uyu nguyu ngo ni Sifa, bapfana iki? Ati uriya ni mukuru we, donc uriya Olivia niwe mukuru kuri Sifa. Cruz ati oh, ari hehe? Undi ati ubwo nyine ari mu mirimo aho ngaho mu gikari, ese ko nta mukozi turabona, turi gushaka umukozi, rero niwe ubaye uri kudufasha, ubwo nyine aratetse ari gushaka ibikoma n'amasombe. Cruz ati ok. Hashize umwanya Cruz yicaye muri salo, ariko akabona uyu mukobwa ntabwo ari
kuza bisaro kubera ko byose ari kubitegurira mu gikoni, ariko noneho Fiona akajya kubizana mu gikoni kugira ngo abizanire abashyitsi, ababaza buri wese icyafata ndetse baranarya. Ariko Cruz akomeza kumva ari kubura amahoro kubera ko atari kubona uyu mukobwa, kandi noneho bamaze kumubwira ko avinda imwe na Sifa wo mu rugo. Hashize akanya nyine Cruz yaratekereje aravuga ati se n'iki kintu nakora kugira ngo mbone uyu mukobwa ko ndeba nyine yigumiye mu gikari. Arangije aratekereza afata ibiryo bari bari kurya abyimenaho, amaze kubyimenaho nyine aratangara nk'umuntu ibiryo bimenetseho par accident. Arangije nibwo Sifa yahise avuga ati oh mana yanjye wimenyeho ibiryo, ati Fiona wamufashije se? Undi ati reka duhamagare Olivia amufashe. Yaragiye aramutwara, ageze ku muryango utandukanya salo n'ahajya mu gikari nibwo yahise ahamagara Olivia ati karame, ati ngwino hano turagushaka. Yaraje ahita amubwira ngo umva mfashe uyu muntu rero, dore ibiryo bimumenetseho, umushakire amazi, umwereke dushe, hanyuma abashe gutunganya uwo mwenda we abone kugaruka. Olivia akimukubita amaso abona ni Cruz. Arareka nyine Fiona aragenda, arangije ahita amubwira ngo Cruz. Undi ati Olivia, arambwira ati mwese bikugendekeye gute? Undi ati ibyo bimenetseho nyine, kandi nyine nta wundi mwenda mfite wo kwambara. Undi ati none se ubwo byagenda gute? None se gutiza umupira wanjye se? Cruz ati nta kibazo, niba ufite umupira ubona wankwira. Yaragiye Olivia arambwira ati ngaho ngwino banze nkwereke ahantu dushiri, nkwereke n'amazi, hanyuma ishati yawe nyimese ube wambaye umupira wanjye, then ndahita nyikumesera muraza kujya kugenda yumye, niba itaruma neza ndaza kuyinyuzaho agapasi nta kibazo. Ati okay merci. Yaragiye amuzanira umupira, yambara umupira wa Olivia. Ariko rwose kwambara umupira wa Olivia byaramutangaje ukuntu umupira wa Olivia wari uriho n'amakashi, kandi ubona Olivia nyine nta kintu bwiye ari kumva amuhaye umupira we Cruz. Gusa wari waramaze kwikundira uno mukobwa akimubona, yumvise nyine ntacyo bimutwaye arawambara, ndetse areka Olivia ajya kumesera ishati ye yari yamenyeho ibiryo. Arangije agaruka muri salo yambaye umupira wa Olivia uriho n'amakashi. Sifa akiwubona aravuga ati what? None se Cruz kubera iki mana yanjye wabuze undi mupira wambara ku buryo wambaye uwo mupira umeze gutyo? Undi ati umeze gute se? Atari ko nta hantu mujyanye, ndi hano mu rugo. Fiona we yari ari guseka yumiwe. Arangije ati umva mbabare igihe kumva nshaka kugufotora wambaye umupira uriho n'amakashi mani umva mbabarira ngufotore. Cruz ati umva fotora bintwaye iki se? Uwambara we si umuntu se? Bakomeje guserereza Cruz, ariko Cruz nyine ntiyabyitaho. We yari ategereje ku ishati iza kuma ndetse bakaza kuyimutunganyiriza, ari nako Olivia nyine yahagaritse ibintu byose yari ari gukora ajya kumesa ya shati. Yarangije ayitera ipasi ariko nyine ntiyayizana muri salo. Arangije abonye Fiona aje aramubwira ati ugende ubwire wa mushyitsi ishati ye yamaze kuboneka. Nibwo Fiona yinjiye muri salo aragenda abwira Cruz ngo bari bambwiye ishati ariko yabonetse ngo agende kugura urwo rupira urabona ukuntu usa. Cruz niko gusohoka hanze aragenda abona Olivia rwose afite agashati ke mu ntoki, arangije arakamuha ahita akambara akuramo wa mupira. Olivia agifata wa mupira yumva uri guhumura nyine nka wa muhungu ahita wihumuriza, ubona ko Cruz nyine akuye mu kantu ati bite kuri kuwihumuriza? Olivia ati biratangaje ukuntu uyu mupira neza neza ni uwanjye ariko uri guhumuraho wowe. Undi araseka ati ye ati niko nari nkwambaye. Olivia ati none se ni ibiki wisiga? Biba byagenze gute nyine kugira ngo nabahumura neza gutya? Cruz ati oh ni parfait nyine abantu bitera. Olivia ati none se nanjye byashoboka ko nahumura gutya? Ati nyine biratangaje kuba uyu mupira wanjye umbabarire wagiyemo n'amakashi, ariko nyine ibaza ukuntu nubwo bwose urimo amakashi ariko uri guhumura neza, uri guhumura wowe? Cruz ati ya urayishaka iyo parfait se? Nzayikugurire. Olivia ati ubuse ntihenda cyane? Ubwo uyinguriye se naza kumeza kuyibona gute? Cyane ko ntazaguma inaha igihe kizagera ngataha. Cruz ati oh uzataha mbese mu rugo ni hehe? Arambwira ati erega njye mvukana na Sifa. Cruz ati yego Fiona yabimbwiye.
si Olivia arumirwa ati yabikubwiye wamubajije ngo iki ndati namubwiye nyine ngo urasa na Sifa cyane undati ubu se Sifa turasa Sifa ko ari umusirimu nange nk'abatumwe nyacyaro nyine w'umuturage aho iwacu ubwo kumva nasa nawe gute n'imyaka yose amaze abinaha kandi nyine n'amafaranga agashyiraho akawe noneho Cruz ati ya ndabibona ko musa cyane rwose gusa gino wambaye neza agaragara neza ikintu cyonyine akurusha nuko amaze kubona amafaranga ariko nawe umaze kubona amafaranga ndetse wamurusha kuba mwiza kubera ko wowe urabona kuri n'inzobe cyane kumurusha bigaragara rero ko waba mwiza cyane kumurenza Olivia yarasetse nyine yumva ni nkaho ari mito uyu Cruz ari kumutera ahita ngatoke merci beaucoup ndati nawe wakoze cyane kunyitaho ndati se ubundi nimero yanjye wayimajije ikikwe ki wari wayinsabye bikarangira utanampamagaye ndati wowe se wayimajije iki nanjye ko nakupipye nategereza kuzampamagara bikarangira utampamagaye Olivia ati sha sorry njyewe nyine ukimara bipa natekereje ko ndi buze kwisevinga ningera mu rugo ariko nageze mu rugo akazi kaba kenshi kamaze kuba kenshi birangira nayisevinze ubwo rero narayishatse muri nimero zose ndayibura birumvikana ko niba ntarisevinze uriya munsi ntago nari kwishaka nyuma y'igihe ngo nze kuyibona Cruz ati okay ngaho nonoreka nongere nkumpipe hanyuma noneho yisevinge bahagaze aho ngaho nibwo yongeye kumupipa arangije yongera kuzamura ka gatelefone ke sha Cruz noneho kwihangana biramunanira aramubwira ati none se iyi telefone yawe Olivia ati telefone yanjye se ntiyitaba iritaba kandi iranahamagara ntubyiteye iby'uko wenda nayizirikishije fimbo ni ukubera ko runo rugi rudafataho ariko nyine numpamagara nzitaba Cruz atoke okay nta kibazo hanyuma arangije ahita amubwira ati nizere ko noneho uzampamagara utarambwira ati yego nzaguhamagara Cruz yahise ajya muri salo undi nawe agumaho aratekereza ariko se kuri iki buri munsi uyu muhungu aba anyitayeho abantu bose baba bansuzuguye yaba Fiona yaba Sifa umuntu wenyine unyitaho umuntu wenyine umpangayikiye ni uyu musore Cruz kubera iki Cruz hashize iminsi rero Cruz yahamagaye wa mukobwa Olivia aramubaza ati bite undati ni byiza uri mu rugo ndati yego ndahari aramubwira ati rero ngiye gucaho iwanyu ndaba ndi mu modoka ariko ube hafi hari amverope nshaka kuguhereza arangije Olivia nyine yatekereje ko iyo amverope ashobora kuba ari ya Fiona kubera ko Fiona nyine yakoranaga na Cruz ku kazi kamwe arangije aramubwira ati yego yaragiye ahagarara ku gipangu cyabo nyine gipangu cya Sifa arangije ajye kubona abona imodoka ya Cruz iraje ahita ahagarara aramusuhuza ahita amuhereza amverope ahita anakomeza aragenda undi arangije ageze mu nzira nibwo yatekereje aravuga ati kubwa ko namubwiye kiri amverope ariye yahise amuhamagara none kuri telefone undi aramubwira ati nundi se amverope uyishyize hehe undi ati nayishyize mu cyumba kwa Fiona undi ati no ni yawe reba ibintu birimo ni byawe noneho Olivia aratangara ati ni byanjye ahita agenda ajya mu cyumba cya Fiona arayifata ahita ajya mu cyumba cye afite n'amatsiko menshi arebamo asanga harimo agacupa avuga ati ibi ni ibiki arapfundura arangije atangira no gukanda ahantu hose arakanda kumbe yari agacupa karimo parufe ariko nyine Olivia nta na kimwe yarazi yumva haje umuhumuro nyine nk'uwa wa Mungu Cruz arangije ahita amuhamagara umuganga ibi ni iki ndarambwira ati ni ya parufe nyine nakubwiye warambwiye ngo mpura neza urambwira ngo wakora iki ndakubwira ngo nyine ushobora kuyitera hanyuma niba ufite ikibazo cy'uko izagishira yego nyine irahenda ariko uyishaka wazajya umbwira ko igiye gushira endeni nkakugurira indi Olivia yarumiwe aravuga ati mana yanjye usinira parufe nzajya nyitera muri iyi myenda yanjye imeze gutya yakomeje kuyibika ariko umunsi umwe aza kukitera amaze kwambara neza utwenda twe yagiraga nibwo Fiona yahise aza abaza Sifa ati Sifa hari umuntu udasanzwe waje ahara undi udasanzwe inde ati sinzi impamvu ndi kumva Cruz muri iyi nzu ese Cruz yaba yaje ahangaha ntahari undi ati oya ntamushyitsi uyu munsi nigeze ngira atirega abashyitsi bari kugenda bagabanyuka kubera ko nyine
mwana urabona amaze kugera hejuru nanjye ndi hafi gusubira mu kazi rero muri iyi minsi ntabwo ndi kubona abashyitsi sinzi impamvu ahubwo utekereje ko Cruz yaba yaje aha ese Cruz yaza aha ntakubwire umenye neza ko Cruz twamenyanye kubera wowe ndibaza ataza aha ngaha ngo abure kukubwira Fiona tari kundimo ndamwumva unatisura mwumva utari kuno n'umaze gusara bwiza ukuri ukunda Cruz ariko niko Olivia araho hafi arimo arabumva ajye kumva yumva Fiona tireka bwiza ukuri perse Cruz ni umuhungu mwiza pe ntanubwo ari njye gusa umukunda hari mu kigo twese turamukunda ariko nyine kumenya we uwo akunda biragoye ni ukuvuga ngo abakobwa benshi cyane ariko njye ngerageza kwihagararaho kuko namenye neza ko umukobwa iyo yihagazeho aribwo wamuhereza agaciro sifati none si ubwo ku buryo wumva parufe ye ugasara ugasizora none ngo nta n'ubwo ushobora kumubwira ko umukunda njye najya kubimubwira nkamubwira ati rwose ndagukunda Fiona ati uguze abakobwa babimubwiye uko bangana urambabaje nta n'ubwo ashobora no kubyitaho kubera ko hafi ya twese erega ni umuhungu w'umuhanga ni umuhungu uzi ubwenge ni umuhungu ufite akazi keza ahembwa amafaranga meza ikindi kandi reba nawe ukuntu asa noneho no mu miryango yabo mbese ni umuhungu nta ntenge n'imwe wamubonaho none ngo wajya kumubwira ngo uramukunda ntabwo uzi abahungu nka bariya kandi nyine ukuntu ari umwana mwiza twese aba yatwitayeho kandi ukagira ngo twese adufata kimwe biragoye nyine kumenya wowe ngo we akunda nde Olivia rero mu kumara kumva iki kiganiro cyose Sifa agiranye na Fiona nibwo yahise agenda yirukanka mu cyumba cye akuramo ya myenda amaze kwikuramo aravuga ati mana yanjye ubare rwose ntibaze kumenya ko ari njye witeye ino parfum ya Cruz arangije ahita agenda ahura na Fiona. Fiona nyine nibwo yari akiva mu kazi akinje ahita yumva ya parfe bagirana icyo kiganiro na Sifa nyine arangije n'ubundi kubera ukuntu ino parfe yahumuraga cyane ageze imbere Fiona ageze imbere ya Olivia ahita amubwira ati Olivia ni wowe ndatiyego ni njyewe kubera iki yahise amukurura aramwihumuriza nyine ahagana mu ijosi na hehe hose aramubwira ati none se kubera icyo uri guhumura gutya undi araceceka kubera icyo uhumura nka Cruz ndakubaza iyi parfe wayikuye ko mbizi ko ihenda cyane ko nta hantu wayikura Olivia rero utari uzi kubeshya yahise avugisha ukuri aramubwira ati erega nyimaranye iminsi ni Cruz wayinzaniye Fiona ati what Cruz akuzanira parfe yitera kubera iki Olivia ati nanjye ntabwo mbizi gusa nyine nawe namubwiye ngo ahumura neza cya gihe mutize umupira wanjye ngo aba wambaye yawukuyemo nyine numva uhumura neza ndabimubwira nuko nyine nyuma yaje kuza amperezino ino parfe nyine ihumura gutya undi ati urayifite se undi ati yego ati nyereka ndebe yarayirebye arumirwa kuko asanga agacupa karacyuzuye aramubwira ati kubera iki se yaguhereza parufe Olivia ati nta yindi mpamvu ni ukubera nyine gusa namubwiye ko ihumura neza hanyuma nyine arayima undi aramubwira ati ati rero ntutekereze ko Cruz yaba yaragukunze kubera ko Cruz ni umuhungu mwiza abakobwa benshi baramukunda ariko we ntushobora kumenya ngo akunda nde ubwo rero utazikanga ko ngo agukunda ngo kubera ko ngo yaguhaye parufe uri kumva undi ati yego arangije yahise ajya mu cyumba cye Fiona yumva kwihagararaho biramunaniye atangira gutekereza ati none se Cruz utangiye guhereza Olivia amaparufe ibi bintu bishatse kuvuga iki ese yaba yaramukunze akongera afata oya ntabwo yaba yaramukunze ndamuzi Cruz ni kamera buriya nyine wasanga ariko n'umukobwa yari yamubwiye ko iparufe humura neza ndabizi neza ko nta kintu kiri hagati yabo ashize umwanya yakomeje noneho kubitekereza yumva noneho bigiye kumusaza aragenda ajya kubwira Sifa atari ubundi mbabarira umbwire bite kutari gushaka umukozi ubundi reba iki gihe cyose gishize ubundi mukuru wawe wamugize umukozi wanga burundu ubu tuvuge ko wabuze umukozi burundu Sifa ati oya ntabwo ari uko namubuze ariko nanone ubundi mba nibaza ndashaka umukozi n'uyu mukuru wanjye nta kazi afitiye nawe yirirwa ahangaha ubundi si ukubagaburira bombi bose nta kintu bakoze nakomeza agakore wenda nzamushaka ejo bundi nisubira ku kazi kuko muri iyi minsi ubu ndi kwita ku mwana wanjye nawe akita ku mirimo yo mu rugo hanyuma ejo bundi nisubira mu kazi nshobora gushaka
umukozi wita ku mwana nawe agakomeza akabaho ngaho. Noneho Fiona ati nonese uya ngiye rwose simbishaka, ahubwo gira uno mukobwa asubire iwanyu, ubundi kubera iki nyine twaba n'iki gihe cyose, shaka umukozi hanyuma uno mukobwa atahe sifa nawe biramucanga, aravuga kubera iki ushaka ko tumwirukana vuba vuba. Fiona ati umva ndabigusabye Bersere, urabizi ko nta kintu ujya unyima, mbabara rwose uyu mukuru wawe atahe ava aha ngaha, ngiye rwose ndabirambiwe byo kubana nawe hano. Musaza wanjye ni wowe yashatse, ntabwo rero yigeze ashaka abagore babiri tubane n'umuntu tubizi neza ko ari umukozi ariko apana mukuru wawe. Sifa rumirwa aravuga ati aho oke ndaza kuza guhamagara undi ati ahubwo niba udafite umukozi mbwira njye mbikukiremo, kandi ndabizi neza ko ngushakiye umukozi nta n'igihe cyashira ntaramubona. Undi aramubwira ati oke ngaho mushake se nawe numuzana sugira ngo nzamwanga. Bukeye bwaho bagiye kubona babona Fiona azanye umukozi. Ibintu byatangaje Sifa cyane, akomeza no kwibaza impamvu Fiona ari kwitwara atyo, ariko kandi ntiyabyita, aravuga ati oke merci kuzana n'umukozi. Hanyuma ni nabwo yahise abwira Sifa ati noneho rero wasezerera mukuru wawe agataha, agasanga tante wanyu mba numva nawe afite ikibazo cy'uko yabuze umuntu wita kuri wa mwana wanyu ubana n'ubumuga. Bukeye mu gitondo umukozi yaraye aje, nibwo Sifa yabyutse mu gitondo ari kumwe n'uyu mupersere we Fiona, arangije abwira Olivia ati akira amafaranga y'itike tante nyine aramushaka, urabizi neza ko mu rugo rwe waba uri kwita kuri wa murumuna wacu. Hanyuma rero gira ugende ujye mu rugo by'iwacu mu cyaro. Hanyuma Olivia nyine we yaratangaye kuko bari babaye nk'abantu babimutunguza, anababwira ko atigeze yitegura. Baranga bati nibiki bindi se witegura, ugomba guhaguruka ukagenda. Wabonaga nyine Fiona ari wubishyizemo imbaraga nyinshi cyane ati genda, ariko mu by'ukuri Fiona yari amaze kwikanga abona ukuntu Cruz atangiye kujya amuzanira amaparfe, yumva nyine ubwoba buramwishe kandi akunda Cruz cyane. Arangije bahita bamutegera nyine bamuhereza tike, banamubwira nyine ko agomba kugenda. Olivia rero yariteguye, amaze kwitegura rwose agiye no kugenda, agiye kubona abona Cruz aramuhamagaye, aramubwira ngo umeze neza? Undi ati yego meze neza, ariko ngiye ku kiwacu mu cyaro. Undi ati iwanyu mu cyaro ese kubera iki wagenda? Kandi rwose inaha ntekereza ko aribwo wazabona akazi hanyuma ukagira ubuzima bwiza kuruta uko wajya mu cyaro ukajya guhinga no kugira ute. Uri umukobwa mukuru, ntabwo wari ukwiye kujya mu cyaro rwose. Olivia ati none se Cruz ntagiye mu cyaro, ahandi hantu naba ni hehe ko nta wundi muryango ngira inaha? Ngomba kugenda Cruz. Cruz yaramubwira ati oya ntabwo ugomba kugenda, ahubwo njye ndi kumva wakora uko ushoboye ugashaka akazi inaha, nibwo bwonyine njye nawe dushobora gukomeza kubonana. Olivia atekereza ukuntu nyine ibi byose Fiona bishyizemo imbaraga kugira ngo amutandukanye na Cruz. Arangije aratekereza, aramubwira ati Cruz tugomba kubonana rero niba udashaka ko ngenda. Cruz yahise ava ku kazi, Fiona aranamubona agenda, ariko nyine ntiyabitindaho. Baragiye barahura, bahurira ahantu muri restaurant, abona rwose ko afite n'igikapu ari umuntu ugiye gusubira iwabo mu cyaro. Arangije nibwo batangiye nyine kuganira. Olivia aramubwira ati ndu kuri nyine nk'uko wabivuze, ariko kandi ngomba gutaha, n'ubundi nari ndambiwe kuba kwa murumuna wanjye. Ati ubundi se kubera iki nyine uba kwa murumuna wawe? Kubera iki nyine wowe utigeze wiga nka murumuna wawe? Ese niba ntakugoye wambwiraho ubuzima bwawe ho gatoya, ko mba numva nyine nifuza kumenya biruseho? Olivia yarasetse umwo arambwira ati rero nanjye nta kindi kintu cyatumye nza kukureba donc aho kugira ngo ntahe iwacu mu cyaro nkabanje nemeye kuza guhura nawe, ni ukubera ko numva rwose nanjye nshaka ko umenya biruseho, kuko mbona ukuntu witwara nkibaza ese rwo rukundo, ese Cruz urankunda? Cruz atangazwa n'ukuntu nyine uyu mukobwa Olivia ari seriye cyane mu bakobwa bose yagiye aba hafi, dore ko ariko yari yimereye ari umwana mwiza akaba aba hafi bakaganira bakagira ute, ariko nta n'umwe wari warigeze amuhangara ngo amubwire amaso ku maso ngo urankunda. Nyine babaga bakunda
bakundana biraho bisanzwe, ariko noneho Olivia abona ko adahise amusubiza, ahita amubwira ati wait, uretse kunsubiza n'ubundi ndagira ngo rero wankunda wagira sinzi. Numvise nyine Fiona ari kubivuga ko ari kumeze ko ukunda abakobwa nyine gutyo, mukaba mukundana bisanzwe, mubana muri inshuti, atari ko ngenda umukobwa mukuru Cruise. Hanyuma ntago nifuza ko nasubira iwacu mu cyaro ntakubwiye uko niyumva cyangwa ngo wowe umbwire uko wiyumva. Hanyuma rero waba wankunda waba utarankunda niki, ariko sinzi impamvu nanjye ndi guhatirizwa kukubwira ese Olivia ndi muntu ki. Hanyuma wowe ubwawe niwe uzafata decision yo kunkunda, kuko ubu tuvugana bwo ndarara ntashye. Ariko nyine nashatse kugira ngo tubanze tuganire, wenda nkumenyeho gatoya nimba bishoboka, ariko ngiye by'umwihariko nshaka kukubwira Olivia ni muntu ki. Ati hanyuma njyewe nyine uko utureba kuriya navukanye n'uriya mukobwa, twavutse turi abakobwa babiri nyine njyewe na Sifa, hanyuma tubura ababyeyi tukiri batoya, ari nabwo twisanze nyine turi aho mu cyaro kwa tante. Iyo tuvuze ni tante paternelle kuko ni mushiki wa papa. Hanyuma uwo mushiki wa papa rero yaje nawe kugira ibibazo, abyara umwana, yabyaye abana babiri b'impanga, hanyuma umwe muri bo avukana ikibazo kubera ko yavutse yananiwe cyane. Uwa mbere yavutse neza gatoya mu kuvuka, avuka ananiwe kuza byanze, mama we nyine yari yananiwe, ari we tante yananiwe cyane gusunika umwana wa kabiri, birananirana biranga, biba ngombwa ko bamukurura. Bamukuruye rero yaje kuvuka atameze neza yananiwe, bamujyana muri kuvezi akajya yikama amashereka bakamuhereza, mbese konka byarananiranye umwana konka biranga. Ubwo rero kuva yananirwa konka n'ibindi byose byaranze, ku buryo ako kana kamwe ubona ko ari kazima, ni gakuru, kari kwiga, kameze neza, ariko wundi bisaba kumwitaho ibintu byose. N'ubu ngubu iki gihe cyose yamaze kwa Sifa ndibaza ko tante byaramugoye. Hanyuma rero yaranyicaje ndabyibuka nyine, nari ndi twe turi muri primaire ngiye na murumuna wanjye Sifa, ariko njyewe nkaba umuhanga cyane, ariko nari ndangije primaire mu wa gatandatu, nzi gusoma nzi kwandika, ariko ndi n'umwana w'umuhanga. Ndabyuka ko uwo munsi bari bampaye n'ikigo ahantu njya kwiga mbayo. Hanyuma tante niko kumbaza ati none se murumuna wawe Sifa ko ari mu mwaka wa kabiri, wowe ukaba warurangije mu wa gatandatu, uri n'umuhanga, ariko kandi ndimo ndibaza mwese nimbareka mukajya ku ishuri, uyu mwana wanjye wundi bizamugendekera gute ko atazabona umuntu umwitaho? Ati ngiye rero naratekereje nk'umuntu, ndavuga nti ntago mama yaba yaratubyaye turi abana babiri njye na murumuna wanjye, muri ndangiza nikunde bikabije, njye maze kumenya gusoma no kwandika, reka ndeke na murumuna wanjye nawe yige, hanyuma n'ubundi amahirwe ye niyo yanjye, nakira nanjye nzakira. Ako nyine ikintu kibabaje uko mbona ansuzugura cyane, Cruise aransuzugura ku buryo nta wundi muntu nshobora gutinyuka kubwira ibi bintu byose, ariko kandi ndabyibuka neza ko amahitamo yari ayanjye yo kwanga kujya muri interna ngo murumuna wanjye wiga mu wa kabiri asigaraho azasigarane na gakuru wa tante, hanyuma bizarangire atamenye gusoma no kwandika. Njye naramuretse nyine aragenda arakomeza ariga, ajya mu mwaka wa gatatu, ajya muri primaire nawe atsinze. Ndavuga ati n'ubundi ngewe ibyanjye bimaze igihe kinini, urumva kuva avuye mu wa kabiri ageze mu wa gatandatu bye bimaze imyaka ine. Ndavuga ati n'ubundi ngewe reka ngumaha mureke wakomeze yiga. Yarize ararangiza na kaminuza, ubwo yigaga muri kaminuza rero nibwo yabonanye n'uriya mugabo babana aba hanze, akorera hanze, mu by'ukuri nyine yarahiriwe, dore ejo bundi yarabyaye. Ariko kandi ntago nzi nibazi iyi story yose, ntago nzi neza nibazi ko nigomwe ibyanjye byose, ubuzima bwanjye bwose bukangirika kugira ngo akunde nawe atere imbere. Ariko aransuzugura, agahinda kakanyica, ninjye mukuru nyine, njye niberaga mu cyaro nyine kwa tante, nono kubera komeza kurera uwo mwana we ufite ibibazo mwitaho ikintu ku kindi, ntabwo nakunze kubonana n'abantu. Mu by'ukuri nyine njye ndi wa muntu udafite abantu benshi, nta nshuti nyinshi ngira, nta n'abantu nyine bo kunyitaho mba mfite, ariko ntakubeshye, niba hari ikintu cyantangaje
nukubona nje muri Fiona nkabona uri kunyitaho bidasanzwe ntago njewe mbimenyereye ntago mbimenyereye kandi nyine tabibona ko ahora nshimira ko gakuruwe ari njye bamwitayeho kugeza iki gihe cyose ariko ntago nigeze mbona umuntu na rimwe abona wenda ndenganywa ngo aze ubone ari ku ruhande rwanjye nyigera no kwa Sifa nyine murumuna wanjye mu by'ukuri nta kintu na kimwe napfuye na Fiona Bersere we ariko biratangaje nyine ukuntu yabonaga murumuna wanjye anyuka inabi nawe akanyuka inabi we nta n'ahantu duhuriye ntacyo dupfana ariko nkavuga ati ya nkwiye gusuzugurwa nyine ariko ntakubeshye ibi byose Olivia yabivugaga marira yamugeze ku maso Cruz nawe ari kumwumva muteze amatwi niko guhitahaguruka mwanya yari arimo aramwegera aramwiyegamiza aramubwira ati okay ndakumva birababaza cyane kubaho uri nyakamwe kandi ugakora uko ushoboye kugira ngo abantu babone ibyiza ukora ariko bikarangira nta n'umwe ubibonye ndabizi birababaza Olivia ati wabimenye ute abakobwa bose bagukunda Cruz atari ko ibyo ngibyo wabikwiye ko abakobwa bose bankunda nibwo Olivia yahise amubwira ati nabyumvanye Fiona kandi muri aho bagukunda na Fiona arimo hanyuma Fiona yakoze uko ashoboye nyine kugira ngo nsubire iwacu mu cyaro kugira ngo njye nawe dutandukane kuko yari yamaze kumenya ko ndi guhumura parfait yawe wampaye Cruz arumirwa ati noneho se kandi ibyo byo yabikuye he ati nyine yaje atangazwa n'ukuntu mu rugo hari guhumura Cruz arambaza ariko nago nagombaga kumubeshya namubwiye ko ari parfait wampaye twabiganiriye wa munsi nyine ubwo nagutiza ku mupira noneho kubera ko Cruz yaramenyera abakobwa babeshya babatekamitwe atangazwa n'ukuntu Olivia avuga ikintu ku kindi nta kintu na kimwe abeshye arumirwa aravuga ati none se Olivia nakukuri kose kuvugwa ibaze nyine ukuntu bagukwiye hariya mu rugo nta n'ahandi ufite ho kujya kubera ukuntu nyine wari wamaze kubabwira ko ari njye waguhaye iriya parfait undatire ko ntabwo njye nari mbizi ko agukunda Fiona ati rero njye rwose ndi kumva nabareka mugakomezanya kuza atari ko niba anankunda ariko njye ntabwo nigeze nkubwira ko ari we nkunda ati none ukunda nde ufite abakobwa benshi bagukunda wabuze umukobwa n'umwe koko mukomezanya aho kugira ngo uze kuri njyewe uyu musore Cruz ati ahubwo wigeze kumbaza ngo niba ngukunda ubona ko Olivia nyine ateze amatwi afite n'ubwoba umutima uratera cyane ambwira ati yego Cruz ati ntabwo ngukunda ahubwo ndagukunda cyane barahoberanye none Olivia ararira cyane arangije aramubwira ati none se ugiye kundeka ngumi inaha ati oya ntabwo nkureka ngo ugumi inaha uburyo bwiza bwonyine twabikora mu gusubira kwa tante wawe aho ngaho mu cyaro hanyuma ibindi byose uzabimarire nzabikora mu buryo bwanjye Olivia ati ndakwizeye hanyuma yahise agenda aramuherekeza aramubwira ati kugira ngo noneho menye ahantu utaha ubwo tugiye kugenda ngo utware mu modoka nta bintu byo gutega ariko ntabwo ndi bwinjire iwanyu undati none se ko ari urugendo rw'amasaha menshi undati nta kibazo Cruz yahise ahamagara mu kazi arabwira ati mumbabarire cyane ngize impamvu yihutirwa igiye gutuma ntahita ngaruka mu kazi hanyuma ndaza kuza kukagarukamo bwije munyihanganire bose nyine kubera ko n'ubundi nawe yari umuyobozi baramwihoreye nyine aragenda ajyana Olivia amugeza iwabo mu cyaro amukuramo arangije arakata aragenda Olivia rero ageze kwa tante nibwo tante kubera ko yari yakomeje guhamagarana na Sifa dore ko tante nawe yakundaga Sifa cyane kuko yari umwana wamuhesheje ishema umwana wize neza ararangiza kaminuza abona noneho n'umugabo w'umudiaspora umugabo uba hanze bahaga tante w'amafaranga noneho nyine Sifa yari akunzwe kwa tante we nibwo rero yari ari kumuhamagara amubwira ati wawe se ari hehe undi ati namwohereje ati gute atarakugeraho tante wa Olivia yahise ahamagara amagara Sifa aramubwira ati umva ndabona mukuru wawe angezeho undi ati yego Olivia yasuhuje tante we ariko nyine Olivia yari afite ibyishimo
bitabaho, ariko nta kintu na kimwe yagombaga kubwira tante, nta n'umuntu n'umwe yagombaga kwizera ngo amubwire ibyiwe na Cruz, kandi niko Cruz yari yamusabye. Cruz rero yahise akata aragenda asubira nyine mu mujyi dore ko ariho yari atuye. Hanyuma mu minsi yakurikiyeho rero Cruz yahamagaraga Olivia akamubaza umeze gute, umerewe ute, akamubaza se hari amafaranga ukeneye, undi ati oya nta amafaranga nkeneye. Nyuma nibwo yambwiye ati noneho rero gahunda twavuganye muri uyu mwaka kiri kukwitaho, unyemerere mbikore. Hanyuma ikintu cya mbere ntabwo turi buhere mu gusa wenda kuvuga ngo kukwitaho ngo imyenda ibiki, oya turaza guhera ku by'ibanze. Harya ntiwambwiye ngo wagarukiye mu wa gatandatu primeri, undi ati yego. Ati none se ubu niba uzi gusoma no kwandika ntabwo wagenda ugakomeza kwiga? Undi ati se ko nshaje. Undi ati oya ntabwo ushaje kwiga nta gihe bigira, ahubwo njye ndi gutekereza ko ushobora kugenda ukiga, hari abantu bakuru biga, banza ugende wige ushaka, wige indimi, wige numara kwiga indimi hanyuma uzagenda ukore kandidari pre, hanyuma turebe ko ushobora gukora ugatsinda. Yatangiye kumurihira rero, amuhereza n'umwarimu wagombaga kumufasha, ahubwo aramufasha ariga riga akajya murihira, aramurihira ariga. Mu gihe cy'amezi atandatu gusa Olivia ibi yari amaze kumenya byose byatangaje Cruz, abona koko uyu mukobwa kuva ku itangiriro ari umwana w'umuhanga ariko wigomwe, agashyira mu mwanya we murumuna we kugira ngo murumuna we nawe amenye gusoma no kwandika, ariko nyuma nyine aranamureka arakomeza ariga kugira ngo azatere imbere. Nyuma y'ayo mezi atandatu nibwo Cruz yabajije Olivia ati noneho se uriteguye wajya gukora kandida? Ariko Olivia mu makuru yose yari yabajije bamubwira ko rwose umuntu warangije primeri ibyo yakiga byose atarize secondaire n'umwaka n'umwe kuvuga ngo kujya gukora kandida ntago ari ibintu rwose byakoroha. Nibwo yambwiye ati rero mu makuru nabajije bambwiye ko rwose byibura keretse narize nka tronc nkayirangiza, wenda hoho birumvikana ntarize superiere nshobora kugenda ngakora kandida, ariko kuvuga ngo najya gukora kandida ntaranize na secondaire n'imwe. Ati gusa icyo mbona cyo ni uko umwarimu wanyoherereje ari ku kigero cyiza cyo kuvuga indimi zose, kandi koko Cruz akagerageza kumuvugisha akumva aratinyuka aravuga indimi arazizi mu kwandika ibintu byose. Arangije aravuga ati se ubundi ibindi ni iby'iki? Ntabwo ntekereza ko ngo nakwereza kwiga kaminuza n'iki, ubundi ibyo nushaka ubyihorere birahagije. Kuba uzi indimi ukaba uri umuntu rwose umuntu atatekereza kutize, ibyo nta kintu bintwaye. Ahubwo hari ikintu kimwe muri aya mezi yandi atandatu dushobora gukora. Undi ati ni iki? Atadashaka noneho kukoherereza umwarimu uzakwigisha gutwara imodoka, byibura ukabona permis yo gutwara imodoka. Yarabyishimiye cyane arangije, kuko yaramwohereje muri icyo cyaro cy'iwabo, kubera ko iyo Cruz yoherezaga umwarimu yabaga ari hafi y'urwo rugo rw'iwabo wa Olivia, kuri uwo mutante wa Olivia. Handi mutante wa Olivia we ntabwo yajyaga amenya ibintu biri kuba, kuko yabonaga nyine hari umuntu uri kwigisha Olivia, nyine biramutangaje akavuga ati se uriya muntu amwishyura iki? Ariko ntabitindeho nanabyitaho cyane ko Olivia yari umuntu mukuru. Ubwo rero haje umwigisha imodoka agatura aho hafi y'urugo rwabo, amwigisha imodoka ari nabwo yagiye gukorera permis. Arayibona Cruz yarishimye cyane, kubera ko yabonaga ko uyu Olivia nubwo rwose atari yaragize amahirwe yo kubona ibi byose, ariko mutwe yari umuhanga cyane. Hanyuma ibi byose uko Cruz yabikoraga ni nako nyine yarushagaho gukundana n'uyu mukobwa, bavugana umunsi buri kanya, bavugana babwirana ukuntu bakumburanye. Ni nabwo noneho yambwiye ati noneho umwaka urarangiye turi muri aya, umaze kumenya indimi, umaze kubona permis, hanyuma ikindi kintu rero gisigaye noneho ngiye kukoherereza undi muntu, ariko we noneho araba ari igitsina gore, kubera ko araza kukwigisha ukuntu nyine nabaho nasirimuka. Ndamwoherereza inkweto, yamubwiye nimero yambara, arambwira ati ndamwoherereza inkweto, ugomba kumenya kugendera mu nkweto nyine ndende kamemu nk'umugore w'umusirimu. Babivugaga nyine baseka, ariko bombi babaga bafite gahunda. Nibwo yaje rero aza muri icyo cyaro undi muntu
noneho w'igitsina gore iyo ari umukobwa ariko nyine bari bamuhaye akazi ko kugira ngo asirimure cyane Olivia nibwo batangiye akamwigisha kurya ku nyine umuntu ashobora kurya byo mu kinyabupfura amwigisha kwambara dore ko Cruz yari yaguze imyenda myinshi kandi myiza yakwira Olivia arangije agura inkweto nziza agura ibintu byose amasakoshi uyu mukobwa rero wari wagiye mu cyaro yari uwo kumwereka uburyo imyenda bayijyanisha ati iyo wambaye gutya ugomba gufata ino sakoshi n'uru rukweto byose arabimwereka aramwigisha nawe bamaranye andi mezi agera muri atatu ari byo bintu byonyine ari kumwigisha barya ukuntu bagenda ukuntu batambuka uko bavuga yaramwigishije byose arangije nawe yaje kugenda ubwo hari hashize umwaka n'amezi atatu nibwo mu kundi kwezi kwakurikiyeho Cruz yabajije Olivia ati none se wowe utekereje urebye no kuri internet kubera ko yari yaramaze no kumuhereza telefone nziza cyane ariko tante we yabireba akumva ibintu biri kumucanga akabaza sifa ati none se si uyu mukuru wawe hari umuntu uzi bakundana bamubaza bati yego hari umuntu turi gukundana ariko igihe nikigera nzamubereka ntawe bari bakabona rero sifa nawe akavuga ati ubwo se sweet sinza hari aho ngaho mu cyaro tante wati nyamara mbona uyu mukobwa ntazi mbona agenda sirimu ku munsi ku munsi sifate ayo mahirwe se yayakura yo guhura n'umuntu sirimu cyewe wowe byaramuyobeye nyine ari uko bahora bamuvugiraho yiga ibintu bye byose bucece atuje acecetse uyu mwaka n'amezi atatu ubwo byashiraga mu kundi kwezi kwagombaga gukurikiraho yari anniversaire ya Cruz nibwo Cruz nyine ubwe yikoreye anniversaire donc yaratumiye abwira abantu ko afite anniversaire ko kandi ari buyifete abwira abantu bose birumvikana ko sifa yari buzemo ndetse n'aba bakobwa bose birirwa bavuga ngo arabakunda ndetse na Fiona yari ahari Fiona yishimiye cyane iyo invitation y'ukuntu nyine Cruz afite anniversaire yari yatumiye abakobwa benshi mu by'ukuri ba bakobwa bose nyine bakunda kugendana abakobwa benshi bamukunda yatumiye inshuti ze abasore b'inshuti ze anniversaire nyine iratangira ibirori byari hatari hari keke nziza hari amadekorasiyo yari yambaye neza cyane Cruz none Cruz wari utuwagaragara nk'umuntu mwiza nyine nk'umuntu usa neza none kuri anniversaire ye byari bikabije hanyuma araza ikirori kiratangira ariko nyine abantu bose bari bafite amatsiko yo kumenya ngo ninde bari bukatane keke hanyuma arangije bakomeza kuvuga bati kata keke baramuririmbira arangije baramvuga bati none se keke uraza gukatana nande ese ntabwo wamutubwira akaza kwicara hano iruhande rwawe akomeza kubabwira ati oya nimube mutegereje nyine ndaza kuza kubereka tugomba kuyikatana ahagaze aravuga ati noneho rero ndibaza turi bukatane keke arimo arinjira abantu bose bari bari kureba Cruz imbere byabaye ngombwa ko bose bahita bahindukira ngo barebe mu marembo y'iyo sale bari barimo ese ninde uri kwinjira babona umukobwa mwiza cyane dore ko bari bamujyanye muri saro bamukoreye imisatsi neza cyane yambaye ikanzu nziza nziza za kanzu nyine nawe ureba ukabona ko iyo kanzu ari ubwa mbere uyibonye yambaye inkweto nziza umusirimu isakoshi ahumura neza aratambuka abantu bose baramureba baramwitegereza baravuga bati uyu mukobwa ntabwo twari tumuzi ko ari umukobwa mwiza mu by'ukuri n'uwitwa ngo ni murumuna we Sifa ndetse na undi wamwirukanye ari we Fiona ntabwo bari bigeze barumarika ko uyu muntu ari Olivia hanyuma Olivia nyine yaratambuka demarche nziza cyane yigishijwe muri ayo mezi yose hanyuma aratambuka araza ageze imbere nibwo batangiye gukatana keke ariko abantu bose bakajya bamwitegereza ariko Sifa akomeza kwitegereza akajya abona nyine yenda gusa na Olivia ariko nanone akumva ko ibyo bintu bitashoboka umuntu umeze nk'uko nguko ko yaba ari mukuru we wo mu cyaro bimwanga mu nda kwigutegereza ngo bavuge wenda n'uko yitwa biramunanira nibwo yahise asohoka na Fiona amusohokaho arangije ahita ahamagara tante ati none seta Olivia ari aho ngaho mu rugo ndati sha uzi igihe naguhamagariye nakubuze nari naguhamagaye ndakubura Olivia ntabwo ahari
Olivia hari imodoka yaje hano mu cyari, ikimodoka cyiza cyane kiramutwara. Ubwo twese twumiwe, ati kandi narabikubwiraga ko afite umuntu urimo kumwitaho. Ati ngenye nubwo ntumiwe. Akimara kubyumva nibwo yabuze n'ikintu arenzaho Sifa, arangije ahita amukupa. Fiona wari umuri hafi, wari umuri iruhande, ahita amubwira ngo nonese tante wawe wavuze gute, nibiki habaye, iki bigenze bite ko usohotse wiruka nkakwirukaho, kubera icyo uhamagaye tante wawe, ubundi se nibiki wari uri kumubaza, akubwiye gute? Sifa ati ntabwo ushobora kubyumva. Fiona, wabyemera ko uriya muntu ari Olivia mukuru wanjye? Fiona ati ntabwo bishoboka. Bahise basubira muri sare birukanka, baragenda basanga nyine Olivia ari kumwe na Cruz, ndetse bamaze no kumuhereza ibyicaro gukata keke. Ayo mafoto yarangiye, bamaze kumwicaza muri uwo mwanya, bari ukuntu Olivia yicaye rwose nk'umuntu w'umusirimu, bose bararebanye barumirwa. Hanyuma Sifa ati byabaye ryari? Fiona ati ahubwo ni wowe nabibaza, ubwo twamwoherezaga mu cyaro mbabarira umbwire. Ako Sifa, najyaga nkwizera nk'umuntu nka bersere wanjye dukundana, twabanye wo ubuzima bwose kuva umugabo wawe yagenda, mba mpari mba ndi iruhande rwawe, ariko ndatangaye ukuntu uri umwana mubi, ntabwo nari nzi ko wambere indyarya bigeze aha. Sifa ndakwanze, umutima wanjye urakwanze, kandi kukwanga kwanjye uzabyishyure, uzabyicuza. Sifa ati ni ukuri kose Fiona, ndi imbere yawe, ndi n'imbere y'Imana, ntabwo ibi bintu njyewe nari mbizi. Bakomeje kujujura, bakomeza kuganira, ari nabwo bahise bashyira aho ngaho nyine projecte, baravuga bati tugiye kubereka rero ubuhamya bukeya bwo kuri Clues, berekana amafoto, utuvideo. Hanyuma izo video zose zirangiye, bahita babona nyine kuri projecteur yanditseho ngo Olivia ushobora kunshyingirwa, will you marry me? Olivia arahindukiye areba Cruz, atangira no kurira, aravuga ati wiwi, yes, rwose nawe umugore wawe. Abaraho bose, abakobwa bose bari bacukwe, bose bacecetse, abahungu nyine bo batitaye ku kintu na kimwe, bavugije induru, bavuze ibikobwa bati say yes. Ari nabwo nyine uyu mukobwa yari ari kuvuga ati yego rwose. Cruz yahise akuramo n'impeta atangira no kuyimwambika. Sifa nawe aho yari ari, ikiniga cyaramufasha, amarira araza. Hanyuma Fiona we umushiha waramwishe ahita asohoka yirukanka, afite umujinya ahita ataha. Noneho Sifa nawe biramuyobera, uruhande rumwe yari yishimiye mukuru we, urundi ababajwe n'ukuntu nyine uyu mubersere we yamurakariye ngo yari azi buri kimwe, ngo niwe wabikoze. Kandi nyine Sifa yararenganaga, ariko Sifa nyine yumvaga agomba kuba proud ya mukuru we, kandi nyine agatekereza ati none se ko njye nta ruhare nabigizemo, ntabwo nari nzi iyo biva n'iyo bijya, nanjye ntabwo nigeze niteza mukuru wanjye n'igihe na kimwe, ariko igihe kirageze ngo nibuke ko basa ari mukuru wanjye. Olivia nyine ibirori birangiye, bamaze kumwambika impeta, bahise baba nk'abantu nyine, abantu bose buzuyeho bari kubasuhuza. Sifa nawe yari yamwaraguritse ariko ari aho, araza aramuhobera. Olivia ati sisi nari ngukumbuye cyane, barahoberana. Undi ati I'm proud of you. Olivia ati thank you. Noneho Sifa abona ukuntu Olivia ari kuvuga nk'umuntu w'umusirimu, abona ukuntu intambuko, inseko, ibintu byose kuri we byarahindutse. Nibwo kwihangana byamunaniye, aramubwira ati nuwese Olivia ibi byose byabaye ryari? Olivia ati mu gihe cy'umwaka umwe n'amezi atatu gusa. Undi ati none se mana yanjye? Undi ati sha, ati nyine ni long story, ariko nyine ndashimira Cruz wanyitaho iki gihe cyose. Ati burya nta muntu bitabera, nuko bitinda kuza, cyangwa se ntubona umuntu ubigukorera, uguha ayo mahirwe yo kugira ngo usirimuke, ariko nta muntu utasirimuka. Sifa nawe arumirwa, aramubwira ati very sorry, rwose umbabarire Olivia, rwose nagufashe nabi, umbabarire cyane. Olivia aterega hari n'ibindi byinshi utazi, ariko nzabikubwira twicaye neza, uzamenya impamvu nyine wakomeje ukiga njyewe sinige. Sifa ati imana yanjye. Ati none se ubu ugiye hehe? Undi ati hari hoteli nyine Cruz yanyishyuriye, ngiye kuraramo ijoro rimwe, and then ejo nzongera nsubire mu rugo. Nibwo basohotse, bageze hanze nibwo Cruz yahise abwira Olivia ati shedi
uyu munsi ni wowe uri butware tugiye kuri hoteli none sifarumirwa ngo atwara yese agenda nyine mu mwanya batwariramo abwira sifati sisi dusubire yahise yatsa imodoka aragenda none sifa wari umaze iki gihe cyose ngo ni umusirimu n'iki nana peri bagira arumirwa avuga Olivia niwe utwara imodoka yumvise yumiwe aragije abona nyine disi imodoka iratsa iragiye ngo bagiye kuri hotel cruise ndetse na Olivia cruise yari aherekeje Olivia ariko nyine n'ubundi batari bugumana aho kuri hotel ngo ari buharare kubera ko bwari bwamaze kwira ari buharare ijoro rimwe and then bugacya yisubirira iwabo mu cyaro Olivia rero ari kugenda mu nzira ibyishimo ari byose neza neza byamurenze aragenda nyine bari kuganira na Cruz ari kumushimira warakoze kungirira icyizere ukumva ko nshobora kuvamo umuntu muzima ukumva ko ushobora kunsirimura bigakudata abantu bose bumiwe abantu bose batangaye nibwo Cruz yambwiye ati ese ubundi ko nge tutari bumane hariya kuri iriya hotel ubundi wakureka cye nanjye nkahita mfata akamoto ngataha dati ufata akamoto dati wiwi aterega nuko nanze kubivugira hariya iyi modoka ntabwo ari iyanjye nayisize mu rugo nari nazanye iyi rero kubera ko ndi wiyigusigire hanyuma niyo uzatahamo tuzongera kuvugana noneho Olivia ararira aravuga ati none si imodoka ni iyanjye undi ati yes ni iyawe niyo mpamvu nashatse ko wiga imodoka iyi ni gift yawe ati nubwo se ariyo wagombaga kumpa gift kuri anniversaire yanjye ariko nifuje kuguha impano kuri anniversaire yanjye kandi warakoze kuza mu buzima bwanjye Olivia uri umugore nifuje ubuzima bwanjye bwose mbese icyo nasabye imana nicyo yampaye Olivia agatekereza ikintu yukuruza kundira akumva ntago ari kucyumva ntari no kugikurura yaramushimiye koko undavamo afata akamoto kuko imodoka ye ngo yari yayisize yazanye yaje muri iyo ngiyo y'uyu mukobwa arangije nibwo yahise ataha undi nawe yagiye kurara muri hotel araramo ijoro ariko yari umusirimu wa undi nyine uzi no kudiringa ibintu byose byo muri hotel akabyimenyera kurekera ati ibi ntago mwabimpaye nkeneye ibi byose yari yarabyigishijwe yaraye mu ijoro rimwe rero hanyuma ku rundi ruhande sifa nawe yatashye yameza amababa yumva noneho yibaza ese ubundi Fiona byagenze gute yahise ajya he nyine atazi ngo niki cyabaye kuri Fiona kumbe Fiona yatashye yarakaye umujinya wamwishe aza rero asa nk'umuntu uri kumusekera agiye kumubwira noneho ukuntu burya nyuma ya bya bindi byose Olivia afite na permi yagiye yitwaye mu modoka yumva nyine arizo nkuru amuzaniye azahamagara Fiona uri hehe ngufitiye amakuru Fiona yaraje aramubwira ati umva muko ndakuzi n'ubundi nta muntu ujya utandukanya abavandimwe rero ndakwiyamye sifati wati ese perse ni icyubaye cy'akakanya undi atumva narabamenye byose ndabizi ko wari ubizi rero mbabarira sinshaka kongera kumva ikintu na kimwe kiguturukaho sifa yarumiwe no kwisobanura biramunanira kuko ntacyo na kimwe yashoboraga gusobanurira Fiona ngo amwumve aratuza nyine araceceka umunsi wakurikiyeho rero umugabo yagombaga kumwohereza amafaranga yo kugira ngo arye dore ko muri icyo gihe cyose bwa mbere Olivia aba muri uru rugo yari yabyaye akana kamwe hanyuma ubwo umugabo we yagarukaga hagati mu mwaka yamuteye indi nda icyo gihe rero nabwo yari atwite akana ka kabiri arangije kuko yagombaga ngo kumwohereza amafaranga yo kujya kugura imyenda y'umwana bwarakeye amafaranga ntiyayohereza amwandikiye mesaje ntizagenda arababara cyane atangira noneho kugira agahinda ukuntu Fiona atari kumuvugisha ari berisere babana aho mu rugo noneho n'umugabo akaba yamubuze nibwo noneho byamuyobeye aravuga ati yagenda kose Fiona ashobora kubaza ikintu cyabaye ku mugabo wanjye donke kuri musaza we aragenda arambwira ati se Fiona wabuze ikintu sheri yabaye ko ndi kumwandikira mesaje ntizigende Fiona n'umujinya mwinshi ati ibyo ngibyo ngiye ntabwo mbishinzwe mva imbere yaragiye kumbe Fiona ikintu yari yakoze kubera ko uyu mugabo mbere ajya kuvuga ngo sifa abane na berisere we n'ubundi ni kwa kutizera umugore we kubera ukuntu we yagendaga akamara igihe kinini ari hanze
arangije asaba mushiki we ati wowe uzahambere uzamenyera akantu kandi. Iki gihe rero Fiona yarakaye nibwo yaje guteranya musaza we n'umugore we aramubwira ndashaka kumenyesha ko igihe cyose nabaye ahangaha narihanganye ariko umugore wawe n'indaya guca inyuma azana abandi bagabo nkabyihanganira umugati kwecyo utambwa iki gihe cyose yati natinyaga nyine ko azandakarira nanjye akanyirukana hano ariko ndarambiwe ndashaka kukubwira ko niriya ndatwite atari yawe. Umugabo yararakaye abrupt umugore we atamubajije hariho abantu nyine bameze gutyo bateye gutyo bumva amabwire noneho cyane ko yumvaga yabwiwe n'umuntu yizera mushiki we kandi abizi neza ko mushiki we yakundanaga na Sifa ariko ntiyamenya ngo Sifa yashwanye na Fiona ndetse banapfuye iki ariko bari bapfuye mukuru wa Sifa Olivia watwaye umugabo Luz uwo Fiona yikundiraga noneho aragenda arabuteranya ibintu byinshi cyane avuga ukuntu ngo ari indaya atuwe yinjiza abagabo ibintu byinshi Sifa noneho agahita karamwica atekereza uko umugabo yamuprotse ntashundi bashobora kuvugana amafaranga ntabwo yayohereje Sifa aragiye agira agahinda arababara abahumura ubwo buzima ababaye atavugana na bersere we atanavugana n'umugabo we Sifa aragiye ariheba ubuzima buramuhindukana abona isi yamwikaragiyeho afite umwana ukiri muto afite inda atwite ntari kuvugana na mushiki w'umugabo ari kubana mu nzu umugabo we yaramubrotse noneho yumva abuze ikintu na kimwe akora arangije nta muntu umwe yari afite wo kubwira ibi bintu byose agiye kumva yumva noneho Olivia yaramuhamagaye amubwiye ukuntu ngo bazaza nyine ngo mu rwego rwo kubaha murumuna we kandi nyine afite urugo bazaza kwiyerekana aho ngaho kwa Sifa nibwo rero Fiona amaze kubyumva ko bazaza Cruz nyine ndetse na Olivia bazaza kwiyerekana muri urwo rwego rwo kwa Sifa nibwo Fiona yabwiye Sifa ati harya ntushaka umubano wawe hagati yawe n'umugabo wawe ntushaka ko byongera kugenda neza ukabona mukundanye n'iki kandi nanjye nyine tukongera kuvugana nk'uko byahoze ati niba hari ikintu nshaka n'icyo ngicyo ati kubaho tubana gutya mu nzu tutavugana ndabirambiwe ndabirushye rwose Fiona mbabarira umbwire ikintu cyose ushaka ko nakora Fiona ati ikintu cyose nakubwira gukora wagikora ati yego rwose n'ukuri nagikora ati ntago bamaze kutubwira ko Cruz ndetse na Olivia bazaza hano ati rero ikintu nifuza ureke tuzaroge murumuna wawe ndabizi neza ko Olivia abaye atagihari Cruz undi muntu yakunda ni njyewe kandi ibyo mbizi neza Sifa ati what ako Fiona urabizi neza kuri ari amaraso yanjye urabizi ko ari mukuru wanjye Fiona ati guse nibwo ubyibutse nibwo bitekereje mbere wajya gunyumva ndibuka ngusaba ko tumwohereza mu cyaro warabyemeye turamwohereza ariko nago nayo nzi kuzanca inyuma Sifata ariko nuko njya nkubwira ko ntigeze guca inyuma ngo ngiye biriya byose njye kubimenya nta kintu na kimwe nari nzi kuri Olivia na Cruz kijya mbere nta nubwo njye nari nzi ko bakomezanyije kuvugana rero rwose sinzi impamvu wabyishyizemo ngo njye nari mbizo ndate ku kintu rero cyatuma nizera neza ko ukinkunda unyumva kandi ushaka nanjye iterambere ryanjye nuko nyine wanyemerera ibyo ngibyo singutumye kubikora ariko ubimenye neza ko turi bukora uko dushoboye tukamukura mu nzira murumuna mukuru wawe Sifa tumva ntabwo biri bushoboke ndati rero niba uziko bitari bushoboke ntuzigere utekereza ko njye nabe inshuti nawe cyangwa ngo wongere gusubirana na musaza wanjye umugabo wawe ibyo byo uzabyibagirwe ubwo nyine umva uzabaho gutyo uri nyakamwe mpaka Sifa aragiye mu guteka atekera abashyitsi byose ari gutekereza bikurura atekereza aravuga ati harya ubundi ubwo reka ntekereze umugabo wanjye tutari kumwe nabaho ariko se Olivia tutari kumwe sinabaho n'ubundi ko nari mbayeho n'ubundi atari mu buzima bwanjye yakomeje gutekereza akumva nyine amarangamutima yo kwikunda ari kugenda arushaho kugira ngo akure mu nzira mukuru we kubera ko ari byo Fiona yifuzaga atangira no kubwira Fiona nyine ko bari buze kuza kubikora nibwo bari aho ngaho agiye kubona babona Cruz araje ndetse rwose atwawe na Olivia Olivia ari utwaye imodoka Fiona arumirwa aravuga ati ntabwo bishoboka none se Olivia afite permis nyine azi gutwara imodoka
sifati sinaje kubikubwira se wa munsi nyine amwambika impeta nje kubikubwira ko yagiye yitwaye ngasanga wabishe warakaye ntazi n'ibintu byakurakaje aritwara nyine icyakubwira ko niriya modoka batwaye ari ya Olivia ahubwo nyine cruise yamuhayemo gift noneho umushinya wahise wica Fiona umushihura mwica ubona ko rwose noneho bimurenze arangije tabwira sifati nizere ko gahunda ari gahunda kandi nuze kuntenguha baraje baricara nta kintu barabaha bazanye amafanta nyine baranywa ariko bumvaga bari buroge ku isahani ya Olivia ndetse na Sifa yamaze kubyemeza kubera kwikunda nyine no kumva ya aho kugira ngo abure uyu muperisere we n'umugabo we kandi aribo bari bamugize ubuzima bukagenda bukamera neza akavuga ati mukuru wanjye se n'ubundi sha n'ubundi nari mbayeho ntamufite yumva nyine ari bumwirengagize kuruta uko yakirengagiza uyu muperisere we n'umugabo we nibwo rero batangiye kuganira ariko ibyo bitaraboneka hanyuma nibwo Sifa yabajije Cruz atari ko se utambeshye mukuru wanjye wamukunda iki ko mbizi ko wamukunze kwa kundi yarari ari umukene asa nabi yambara imyenda rwose y'abatindi n'iki nta kintu na kimwe wamukunda iki mu by'ukuri nibwo Cruz yavuze ati rero nuko uyu mukobwa nasanze afite indangagaciro zose nari nkeneye ati ibintu bitatu byonyine nari nkeneye mu bakobwa dore ko nakundanye n'abakobwa benshi ofetina nubwo ari ugukundana n'abakobwa benshi ariko nyine ndabizi neza ko abankundaga bari benshi nanjye nashoboraga guhitamo muri bari abakobwa bose bankundaga kandi ubwo Fiona nawe ari aho ngaho arimo arumva indangagaciro ahita anabaza ngo izo ndangagaciro se ni izihe wari ukeneye Cruz aterega nari nkeneye ibintu bitatu byonyine ati ikintu cya mbere nari nkeneye umugore wihangana nyine uzihangana ubuzima bwawe bumeze neza bwabo bumeze nabi ati rero umunsi wa mbere mbona uyu mukobwa ati ndabyibuka yari yakemuriye Fiona arangije ategereza amasaha abiri umva ubona yihanganye n'umutima ukomeye ati naratangaye rwose ukuntu atarimo araguhamagara cyangwa kukuzanire ibiryo yari akuzaniye muri biro ati reba umukobwa mukuru kuno akaza akakuzanira ibiryo ukamuca amazi kuriya ati uko kwihangana kwe kwankoze ku mutima ati hanyuma ikintu cya kabiri numvaga nkeneye ku mugore yari ukutikunda nyine wa mugore utikunda ashyira imbere abandi ati hanyuma icya gatatu utabeshye ati ndibuka umunsi ambwira ngo ati ngiye njya kumugurira parufe nari mbizi neza ko Fiona azayimenya hanyuma yamara kuyimenya akamubaza ngo iyo parufe wayikuye hehe nari ntegereje kureba ko kuko azavugisha ukuri ko ari njye wayimuguriye kubera ko irahenda cyane atariko icyo kizami nacyo yaragitsinze noneho Olivia aho yari ari yarumiwe aravuga ati mwana yanjye ndagira nacyo cyari ikizami ati hanyuma noneho Sifa ahita avuga ati none se icyo nyine wasimbutse ngo cyo kutikunda kubera ko we cyari kimutsinze yumvaga ibintu byose yatekereje byo guhemukira Olivia ari ukwikunda gukabije akavuga ngo n'ubundi Olivia atari mu buzima bwe yarabayeho akumva arishakira berisere we n'umugabo we urumva ni ukwikunda gukabije ari akavutsa nyine mukuru w'ubuzima ibyo by'ubuhemu by'ubugoryi hanyuma arangije nibwo nyine yahise agitinda aravuga ati kuki se uri kuvuga ngo ni ukutikunda se kwa Olivia wabibonye hehe arangije ahita avuga ati umva rero nkubwire ati umunsi mwamubwiraga nyine ngo asubire mu cyaro ati nanjye nibwo nanzuye kumukunda ati kubera ko twarice turaganira ndamubaza nti se kubera icyo ari wowe mukuru ukaba utarize ukaba umeze gutyo kandi nyamara murumuna wawe ari umwize n'iki ese wari umuswa mu ishuri ati nibwo yambwiye story yose y'ukuntu nyine tante wanyu yabyaye umwana abyara impanga nyine umwe avukana ibibazo hanyuma ageze mu mwaka wa gatandatu areba ukuntu amaze kumenya gusoma no kwandika hanyuma wowe Sifa wari uri mu wa kabiri aravuga ati rero aho kugira ngo nkomeze ngenge muri secondaire dore ko yari yanatsinze neza aravuga ati uyareka ndeke mbona wanjye akomeze nanjye ndere uyu mwana wa tante ati
byagenze atari kiyo mura yimbwira ikiniga cyaranyishe uko ari kubivuga ni nako sifa inkuru yose ntayo yarazi ariko akaba yibuka ko hari ikintu Olivia yigeze kumubwira ngo hari amakuru atamenye y'ukuntu nyine ya mu bwana bwabo byagenze noneho Sifaraho yararize cyane ararira aravuga ati none se nuko kose wanyitangiye hanyuma ngiye nguhemba kugira ngo usuzugura bingana kuriya yararize ararira amusaba imbabazi ahita avugira aho ngaho n'ibintu nyine Fiona yashakaga gukora ko bashakaga kuroga Olivia asaba imbabazi barangije bose barumirwa Olivia nyine araseba Olivia nawe ariko yumva nawe arakabije arabona n'ubundi uko bizagenda kose nagazigera abona Cruz nawe ariko yumva agahinda karamwishe nibwo Cruz yamubwiye ati none se Fiona ubu koko uri kumva uri umuntu ukwiye gukundwa ufite ubugome bungana gutyo gushuka umuvandimwe ngo aruko undi muvandimwe aravuga ati rwose wowe n'isi n'ijuru byafatana niyo rwose Olivia yaba adahari mu bandi bakobwa basigaye nahitamo ntabwo yaba ari wowe arangije ambwira ati kandi ikindi nutareka ubwo bunyamaswa ufite nutareka umutima mubi ati ntago nibaza impamvu ushobora gutekereza ibintu ibyo ngibyo nawe kuko yaratekereje yumva byose yatekerezaga n'ukwikunda gukabije ari nabwo yahise asaba imbabazi sifa aramubwira ati basi umbabarire mbabarire ko nikunze cyane ni nanjye watumye umugabo wawe atakikuvugisha naraguteranyije namumbwiye ibintu byinshi kumuca inyuma sifa arumirwa ati waramubwiye ngo muca inyuma ati yego nanamubwiye ko uwo mwana nyine atari uwe ati mana yanjye nyine bahise bahamagara yahise ahamagara umugabo we kuri video call dore ko we yari ari kumuvugisha umugabo ataramuprotse ubwo nyine yari musaza wa Fiona amutekerereza byose aramubwira ati ndakwinginze musaza wanjye umbabarire uyu mugabo aravuga ati ubundi gute nizeye umuntu nkawe urantengushye Fiona narakwizeye ngo uri mushiki wanjye ariko ntabwo narinzi ko ushobora kunsenyera bigeze aha urati nari maze kwanga umugore wanjye kumva uramubeshyera nibwo nyine bahise bapanga musaba imbabazi utaramubwira ati nta kibazo banapanga ko bari gupanga ubukwe bwa mukuru wa sifa hanyuma uyu mugabo nawe yemeye ko azaba hari bababariye Fiona kubera ko nawe babonaga ko ari uko yakunze Cruz cyane hanyuma baramubabarira bose biyemeza kumubabarira ubukwe rero bwa Olivia ndetse na Cruz bwabaye ubukwe bwiza cyane nyuma yaho bagize urugo rwiza bagira n'umuryango mwiza ariko ibyo byose yaba Fiona yaba na Sifa bakuye amasomo Sifa we yasigaranye isomo rivuga ngo iyo ufite umutima mwiza nta hantu heza nta hantu habaho kure Imana itakugeza hanyuma Fiona nawe aravuga ngo burya mu by'ukuri ntacyo na kimwe wakorera umuntu kugira ngo umuvutse umugisha w'Imana donc ibyo Imana yageneye umuntu ibyo Imana yamugambiriyeho nta kintu wakora ngo ubikure mu nzira kuko yakoze igishoboka cyose kugira ngo akure Olivia mu nzira Olivia rwose yagiriye ishyari ataranamurushaga n'ikintu na kimwe ariko kubera umutima mwiza Olivia yari ifitiye nyamara akundwa na Cruz Cruz abakobwa benshi bakundaga bafite ibyo twakita ngo byuzuye ibisabwa iby'abahungu benshi bagenderaho ariko nyamara Olivia Cruz ubwe niwe wamucuze amukuramo we yifuza kwabaho kwabawe hanyuma aranamutwara amushyira mu rugo rwe ndetse amubera umugisha tugeze rero ku musozo w'inkuru yacu wakoze cyane gufata uyu mwanya wose ukabana natwe nizeye ko ukwiyemo amasomo y'ubuzima niba hari amasomo ukwiyemo nawe uyatwandikire muri commentaire ariko buriya reka tuba abantu beza kuko birashoboka kandi umugisha wawe nta hantu ujya uko byagenda kose Imana ikintu yakugambiriyeho uko byagenda kose kizaba Imana rero reka iduhuze n'abantu batugirira umumaro byarashobokaga cyane ko sifa ibi bintu byose Cruz yakoreye Olivia abimukorera ariko yaramusuzuguye aramwanga kandi ari amaraso ye ariko kandi undi ava hariya nta n'isano na rimwe bafitanye gusa kuko yamwikundiye amuremamo uwifuzaga kwaba ikindi kandi nuko ukuntu wifuza ko umunamera niba ufite ubushobozi wabikora hanyuma mugakora nturebe ngo ni umuturage nturebe ngo kandi uwo ufite ubushobozi bwo kugira ngo umusirimure wabikora hanyuma ukanezezwa no kuba umufite ndetse ari wowe wamuhinduye uko wifuza
reka rero tuzabane no mu nkuru z'ubutaha. Nari kumwe nanjye Celeste Habonimana, ndabakunda cyane, bye bye.